Hari igihe umuntu ashobora kugukunda cyane ariko yakubona agahinduka akabura amahoro cyangwa se akagira ubwoba. Si uko atagukunda, abantu benshi biga yuko ari uko batagukunda, ariko nyamara rimwe na rimwe ni uko abatinya kukubera ko agufata nk'umuntu w'agaciro mu buzima bwe cyangwa se no muri sosiyete. Uyu munsi tugiye kureba ibimenyetso 7 bigaragaza yuko uwo muntu agukunda cyane nubwo atajya kubikwereka. Niyo mpamvu wowe icyo usabwa ari ukurikira ino video kugeza ku musozo, ukarushaho gusobanukirwa byimbitse ndetse nawe udasobanukiwe ukabaza kugira ngo tuzabone aho duhera tugusobanurira ubutaha. Niba munyemereye mureke dutangire ikintu cya mbere. Wowe icyo usabwa ni ukugeza ku musozo, kubera ko ino video irimo udushya, inama ndetse n'ibintu byagufasha mu buzima ndetse no mu rukundo ndetse n'imibanire. Ikintu cya mbere, agira isoni iyo muri kumwe. Iki ni ikimenyetso gikomeye cyane. Iyo muri kumwe ahita areba ahandi cyangwa se agaseka nta mpamvu. Iki ni ikimenyetso gikomeye cyane gikunze kugaragara mu marangamutima akomeye cyane kuri wowe. Gusa nibona ntuzabyirengagize. Ikintu cya kabiri, namenye ko yitwara imbere yawe. Ashobora kuvuga ibintu bibi, kutitwara neza mu magambo cyangwa se gutinya kuvuga amagambo cyangwa se gukora amakosa adasanzwe, kubera ko afite ubwoba bwo kugaragaraho neza cyangwa se kugaragara nabi imbere yawe. Naho gatatu, ahora kureba iyo utamureba. Ikintu kizabikubwira, azakureba nutamureba, numureba aseka cyangwa se arebe hasi. Icyo nicyo kimenyetso gikomeye cyane. Iyo umuntu agukunda arakureba, ariko iyo umufashe amaso ku maso ahita yikuraho yikirukanka cyane. Icyo nacyo ni ikimenyetso gikomeye cyane. Naho kane, ashaka kukunezeza, ahora ashaka kugufasha, kukwitaho ndetse kukwereka yuko uri umuntu w'ingenzi. Nubwo atabivuga mu magambo ariko ibikorwa akora bizabikwereka. Naho gatanu, ararakara iyo umwirengagije. Nubwo atabikwereka ariko utamwitayeho biramubaza cyane kuvuduka uri hejuru. Gusa akabiri ko yakubigenza kubera ko agukunda, kuko umutima we uba waramaze kugufata nk'umuntu w'ingenzi kurenza uko wabitekereza. Naho gatandatu, arakubaha cyane. Muri Bibiliya haranditse ngo mwubahane. Aho ni Abakorinto 12:10. Umuntu ugukunda by'ukuri arakubaha, ntiyifata kukubabaza kandi yitondera ibyo akubwira. Ukwanga ibyo akubwira abitekerejeho umuvuduko uri hejuru. Naho karindwi, atinya kwimenyekanisha. Iki ni cyo kintu gikomeye cyane kurusha ibindi byose. Ashobora gutinya ko wamwanga, ko wamuseka cyangwa se ko wamubabaza. Niyo mpamvu yahitamo guceceka nubwo abagukunda cyane. Hari abantu benshi bakunda ariko ntibabivuge. Ntabwo baba batafite amarangamutima, ahubwo bafite ubwoba bwo kubura umuntu bakunda cyane. Muri Bibiliya haranditse ngo urukundo rugira neza kandi rurihangana. Niba umuntu agukunda by'ukuri, igihe kizagera abikwereke. Nubwo atabikweretse ku kanya, ariko igihe kizagera abikwereke, abikwerurire. Ese wigeze kugira umuntu wakweretse ibimenyetso? Twandikire muri comment cyangwa wandike wowe bitewe n'ukuntu byumva, twiganirire. Kanda like, ukane subscribe kugira ngo utazicikwa n'indi video izakurikiraho. Tuzavuga ibimenyetso 7 by'uko agutekerezaho buri munsi, kandi izabikomeye cyane kurenza uko wabitekereza. Icyo nagushishikariza, ntuzacikwe. Nk'ibisanzwe ni Prince Umuragwa.